Yes. Ndabagusuhuje kandi nizere ko uri bugerageze ukanyumva kugeza kino kiganiro kirangiye. Ibyo uyu munyeshuri ngiye kubikubwira nk'umuntu ubizi neza cyane, nk'umuntu byabayeho. By the way, ngiye wari uri muri iyo room kugira ngo ubyumve neza. Ngiye kubwira ukuntu inkuru yose yagenze, hanyuma ubundi iyi nkuru irimo ibice bibiri. Irimo igice cya mbere cy'ibyabaye mu gitondo, akabamo n'igice cya kabiri cy'ibyabaye nyuma ya saa sita mu kizamini cya kabiri. Iki kizamini baranababeshya, abantu babitangaje bababwiye ibintu bitari byo. Ngiye kubibwirira ibintu ukuntu byagenze, noneho sasa ubyumva ukuntu byagenze, hanyuma icyo biri bukumarire ni ugukuramo isomo, umenye ngo tuba duhagaze ku manga akanya kariko kose. Wagira gute umuntu agusunitse gato, Imana yabishatse nyine yakurekuye, iyo manga wahira imanga epfyo ngiyo. Ariko ngiye kubikubwira nkubwira ukuntu byagenze, hanyuma wige nk'umuntu ushaka kwiga, nyine nk'umuntu ushaka kumenya, hanyuma unasobanukirwe by'umwihariko, kubera ko ndi bukwibwirire nk'umuntu wari uhabaye byabayeho. Yari room ya gatandatu, yari kuwa mbere itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi, and I think that is the day. Hanyuma ikizamini cya leta murabizi ukuntu gitangira, mwese gitangira haba hari amabwiriza, haba hari n'iki n'amategeko n'iki. Ibyo bintu bijya bihabura n'abantu bagatinya no kujya kubihagarikira. Ukuntu uyu mwana w'umukobwa yaje guhisha ikizamini, akagira gute akagisohokana muri room, we yagisohokanye ko nyuma ngiye twariganiriye, nagiye kumureba tugirana ikiganiro, recording ndazifite, asobanurira byose ukuntu byagenze. Hanyuma ni gutyo ukuntu rero byaje kugenda. Ikizamini gitangira saa 5 n'igice, imini gitangira saa 2 n'igice, kikarangira saa 5 n'igice. Murabizi mwese ko ari amasaha 3. Nabizi mwagize amatsiko ngihutisha inkuru ngo tubwire ukuntu byagenze. Mugende gake mbibasobanurire mubyumve. Nababwira igice cya mbere uko cyagenze, cya mbere ya saa 6. Igice cya kabiri nzakibabwira mu kiganiro gitaha, kugira ngo musobanukirwe ubundi ukuntu byagenze, nabyo kugira gute, nabyo kubabeshya. Ntabwo umwana yasohokanye kopi y'ibibazo nk'uko byatangaje ku binyamakuru bimwe na bimwe, ngo asige kopi y'ibisubizo, cyangwa yasohokanye kopi y'ibisubizo ngo asige kopi y'ibibazo. Oya, izamini iki gihe basubirizaho. Ubwo niwo mwana agisohokana cyose, bari basubirijeho, nta bya kopi y'ibibazo, nta bya kopi y'ibisubizo. Oya, izamini gitangiye rero saa 2 n'igice. Ikizamini kirakorwa kigenda neza nk'ibisanzwe, kuko ni experience nshaka kubasharinga, kugira ngo mujye mwumva ko wenda ushaka kuguseka ukavuga uti why umwana asohokana ikizamini gute. Brothers, sisters, umwana buretse n'umwana gusohokana ikizamini mu cyumba cy'ikizami, urumva n'umusirikare ku rugamba bamurasa afite imbunda ashaka kurasa aduye akamurasa hariya mu cyumba cy'ikizami, ukuntu ubuhagazemo neza ubucunga nawe bagucunga, utaza kugira ngo wenda n'uburangare cyangwa se nawe bitabaho. Nta nubwo ari ubwa mbere bibayeho, n'ahandi byarabaye, uretse no mu Rwanda no mu bindi bihugu biraba, urumva. And then hari umuntu ushaka kwicara akavuga ati, akibaza icyo kibazo ati, ubundi se kuki umwana yasohokanye ikizamini yagisohokanye ureba he? Nk'uko nyine hari bamwe nagiye numva, ugasanga yemwe hari n'abashaka gutema amashami bicayeho, ishami ry'igiti umuntu yicaye hakumva agashaka kuritema. Ubundi kiriya cyumba gicungwa n'abantu babiri, hari uri muri room, hari n'umufloatinga hanze. Abo ni abantu babiri baba bashinzwe gukurikirana uwo mwana. Ariko noneho byagera kuri site, hakaba hari iki, hakaba hari abahagarariye site by'umwihariko. Ubwo biba byavuye mu rwego rw'icyumba byagiye kuri site.
nabo babibazwa icyo gihe bibaye biri ari ibintu byatanje byateje ikibazo, dore ko ngo nawe utwika inzu ngahisha umwotsi. Okay, ariko nyine mu cyongereza baravuga ngo each dog has its day. Uwo ni umugani w'icyongereza, namwe murawuza, abantu bize icyongereza murabizi. So kuba umwana yasohokana ikizamini rero ni ibintu biri very simple, very easy, yani ni kitu rahisi sana. Usije ukadhani labda ni kosa la mtu, hapana. Hapo tuelewane, yango twumvikane neza rwose. Imonda bikubwira nk'umuntu wari uri muri room kugira ngo usobanukirwe, unamenye icyo ukwiye kugira gute, icyo ukwiye kwigira muri iyi nkuru n'ukuntu byagenze muri rusange. Okay, and then umwana we yari afite amakuru yuko ikizamini, ibi ni ibintu yanyibwiriye, ikizamini cy'umuntu iyo kibuze muri NESA agira gute, bamwuzuriza amanota 100%. Simbizi nibi bintu bijya biba, wenda bakwiye kuzasobanurira abantu bakanabimenya, niba koko n'abana bakabimenya bakajya bajya mu kizami bazi neza ko ikizamini iyo kibuze muri NESA bakuzuriza amanota 100%. Ubwo urumva bajya bakoresha trike zose zishoboka bakabisohokana bakabihisha kugira ngo NESA zabuzuriza amanota 100%. I'm not sure, ntabwo mbizi neza niba koko ibintu bijya biba, wenda nzagenda mbibaza mbisobanukirwe. Ariko umwana nicyo kintu nyamukuru cyatumye asohokana ikizami, kubera ko uburyo ngiye nagiye mushaka amakuru na bagenzi be naganire nabo, ikizamini yaragambiriye gusohokana mbere na mbere cyari entrepreneurship, hanyuma aza kubura uko ayisohokana kubera nyine ko ari umunsi we utari wageze, biranga. Hanyuma literature in English bari barimo gukora yasohokanye, mu by'ukuri yari yaramaze igihe kinini abigambiriye. Urumva ko yari afite ayo makuru niba yizewe niba atizewe ntabwo mbizi, amutera kuba yasohokana ikizami. Okay, hanyuma biza kumuhira aragisohokana koko. Amaze kugisohokana rero byabaye ikibazo, kuko urumva hakurikiyeho iki, hakurikiyeho kuza gushaka ukuntu twamenya ahantu aherereye, birangira dushakisha ukuntu twamenya ngo ninde. Ibyo birakunda, iryo nibanga ry'akazi kari karimo hariya k'abantu twari turi kumwe. Umwana arangije, urumva ikigoroba nta kizamini bari bafite, we yahise yitahira. Hanyuma ubwo twebwe tumara kubona yuko ikizamini cyabuze, twagiye iwabo kumushaka. Ariko ni njyewe uhagurutse by'umwihariko, abantu bose bamaze kunganurira amaso bati ubwo baragufunze karabaye. Nababwira ni baramfunze se mwebwe murasigara? Ni njyewe ukora kuri iyi site njyenyine, kuko numvaga nta muntu nishe, hari ibintu biganirwaho bigasobanurwa. Ko umwana yasohokanye ikizamini ibintu biri nomo. Ubwo njye nari hagurukiye njya kumwishakira by'umwihariko. Hanyuma abari aho nibo batubwiye bati ibi bintu by'umwihariko abari bashinzwe iyo site nabo buretse ko batatubereye inyangamugayo. Si wowe uravuze ibi bintu bigume hano nibirenge hehe, ino site ubaye wa mbere mu kubitangaza hanze. Nanjye bitumye mbivugaho kugira ngo mbisobanure neza, noneho sasa abantu bareke kuguma mu rujijo. Okay, and then njya kumureba, ariko mbanza gushaka chef wabo, ko chef yari akiri mu kigo. Ndamubona, amaze kumubona tujyana ahantu abanyeshuri baba muri ghetto, tugiye gushaka nimero ze kugira ngo ko twamuhamagara. Tugezeyo tubabajije nimero, tubona bagize ubwoba. Nge nakoresheje ijisho ry'umuntu mukuru ndabitegereza, bagira ubwoba, bamwe baranaseka, baravuga ati nta nimero ye dufite. Ntabwo ndi buvuga izina ry'umwana kugira ngo wenda ku buryo bw'umutekano we, nta nimero ye dufite. Birangira njyanye na chef n'undi mwana nshimira cyane, nawe wabimfashijemo cyane. Tujya iwabo, tugezeyo duhurirayo cyo kora, hari bahagarariye site nabo baraza ku kanya. Aragera, umwana turamubaza ikizamini kiri hehe. Umukobwa wawe ati ikizamini
nakiguhaye. Avuga ko yakimaye, of course ko ari njye wari uri muri room. Yarisubiyemo nk'inshuro nk'enye rwose avuga ati nakiguhaye. Namubwira ni ndeba mu maso neza, ndeba mu maso muko, ndeba mu maso mubaze. Njyewe nawe turaziranye. None se ikizamini cyawe wakimaye nyikura mu by'abandi ndangije nishyira hehe? Umukobwa ati ntago mbizi, njyewe nuko nakiguhaye. Okay? Namubwira noneho reka ngore ukuntu bigiye kugenda. Kubera ko wakimaye tugiye kujyana dusubire muri bagenzi bawe tubabaze, tumara kubabaza baradufasha kumenya ikizamini cyagiye. Ariko ntabwo ari ibintu ukwiye kutubeshya, ntabwo ukwiye kudushuka, ntabwo ukwiye kutujijisha, agombye kutubwiza ukuri. Umwana aravuga ati nakiguhaye. Ubwo nshimira undi muntu witwa Mukonabure wo kuri iyi site hano bita GS Rwikiniro, iyi case niho yabereye, niwe wabigizemo uruhare 100% kugira ngo ibintu bibe successful. Umwana abashe kutubwira ukuntu byagenze. Aramubwira ati umva muko, njyewe ndakuzi cyane, wankuriye mu maso, rero ntabwo dushaka kugutera ubwoba, ahubwo icyo dushaka tubwiza ukuri, tubwiza ukuri. Ibi ni ibintu twirirwamo buri munsi, n'umwaka ushize umwana undi yaragisohokanye bigira gutya na gutya, ni ibintu bisanzwe. Rero tubwiza ukuri, witubeshya turagufasha. Ibizamini biba byasagutse baguha n'ikindi ugakora. Umwana yumvise bamubwiye gutyo nibwo yoroshye, aravuga ati njye nabonye bansoneyeho, bakubise ku kide section B nta kibazo na kimwe ndasubiza, mitamo kugira gute, mitamo gusohokana ikizami. Ko nari mfite amakuru yuko umuntu yabashije kugihisha muri NESA bamwuzuriza 100%. Ari byo natangiye nsaba ni NESA bizasobanurira abanyeshuri niba ko kubabuzuriza 100% bareke kujya bavunika bakora, ahubwo babisohokana, cyangwa se basobanurire ko batajya babuzuriza amanota 100% babaha 0, bajye bicara batuze bakore, bibananire cyangwa babikore ariko batuje, bari concentré, badafite indi mitima ibiri yo kuza guca inyuma uhagarariye room ngo ashaka gusohokana ikizamini. Ikizamini muba mwagikaniye cyane, mwashyizemo imbaraga nyinshi kuko ndiko ko gifite agaciro kiranahenze. Ariko umuntu uri muri room ameze nk'umuntu uhagaze ku ntiki, nk'umuntu uhagaze ku manga kanya kariko kose, byamugiraho ingaruka kandi wa munyeshuri agasigara ari perfect, sigara ari ingwa yera. Ibintu rero bikwiye kuzasobanuka, bigasobanurwa n'abantu bakabimenya n'abanyeshuri ubwabo. And then ubwo nta kindi cyakurikiyeho, yatangiye abonye bamumwijeje ko bari mu ikindi kizamini agakora, bakamushakira n'umuntu umufasha, za psychology z'abarezi. Umwana yatangiye kwishima mu mukora, aravuga ati mu nkokora aramwara, aravuga ati rwose aratwemerera ati nagisohokanye mbonye bansoneyeho nta kintu ndagira gute ndasubiza. Umukobwa wawe ubwo nyine akitwemerera ko yagisohokanye, twambwiye ati wagishyize he? Aratubwira ati nakijugunye muri wese, nagishwanya gujugunya muri wese. Tugenda ujye kuhatwereka. Izihe wese? Z'abakobwa zo mu kigo. Subira mu kigo tuvi wabo ajya kuhatwereka. Ariko nyine ibintu bamwe wenda batamenye ariko nge naje kubimenya ko narakurikiranye cyane, nuko iki kizamini atakijugunye muri wese zo ku ishuri komtere nkuko yabitubwiye, ahubwo yakijugunye muri wese zo hanze y'ikigo. Hamwe nagiye njyanye na chef wabo kubaza abanyeshuri bigana nimero ze niba twabona amakuru ye, bagaseka bakagira n'ubwoba. Nibo bamugiriye inama, bamubwira ati uhagisohokanye rero gihishe kure natwe utazadushirishamo. Ibyo naje kubimenya nyuma. For sure ibi ngibi ndabizi neza, bihagazeho kuko narakurikiranye cyane. Ngayo nguko umukobwa tugeze mu kigo aratubwira ati nakijugunye muri wese, kandi yaratubeshya ngo cyari cyajugunywe muri wese zo hanze y'ikigo. Muri make kesi nuko yagenze, mw'abantu mwe musobanukirwa ibintu, menye ukuntu byagenze. And then urumva ibyo byari byabaye mu gitondo, ikigoroba rero twagomba gusubira muri room nk'ibisanzwe. I was perfect because njyewe nagomba gusubira muri room kuko kesi yari yarangiye. Byabaye rero mu kizamini cya kabiri cy'umugoroba cy'ikigoroba, byo biri personal.
ariko nyine kwa kundi ababikoze bose bari barimo gutema iki ishami bicayeho. Biri personal, ntabwo ndibabwira ibyo mbasangije iyo mbasharinze ni story ukuntu byagenze, muve mu rujijo musobanukirwe ukuntu umwana yasohoye ikizamini. Ndagushimiye cyane kandi nizere yuko wasobanukiwe. Ubwo ugira andi makuru akenera anyandikire kuri email, hanyuma ibindi nagusobanurira, naguha nimero ukambaza ibyo ushaka kumbaza nkazagusobanurira, ariko abantu bavuye mu rujijo. Murakoze cyane.